Previously on Blackman. Nshaka kujya gutujye kwiba amafaranga menshi ufite business. Wanda sikarikiza cyane kiri. Cyane gifite business. Basore bajya amafaranga ntabacika. Aya mafaranga ntabwo tero ko boss. Lo muhungu wanjye. Susukana anniversaire yanjye. Ntari ngwino mu rugo turabura saa 12 ndakuzana kado. Pasa taje toregerera. Mwe utekane mutatanye. Tifure n'uwizana amafaranga. Abari uyazana. Nabyumvise. Abavandimwe n'abavandimwe rega buriya bene umugabo umwe ntago wabizira reka tubapangire ahubwo sasa tubari twifuza tumaze twiba nakuze ni impano ya keke Kado y'umuvandimwe. Kajya kuba hafi. Bana banjye. Nyuma y'ibirori byose twagize ni imyiturano mu nyituye. hasta la vista. Papa ibi bintu bari abashenzi bagukoreye ni ntabishyura Imana irarora. Mungu yanakuzana kado. kabisa. Kajya kuba hafi. Kuba hafi. Shenzi barabagiye. Samuel we. Ntabwo afunze mwana. Ese ko wakinze ku manywa hakiri karera? Mwana umeze neza? Urabona ameze neza. Ese mwana kuri kurira byagenze gute? Mwana ko nzi ko wari waragiye hanze wakabaje uri kwishima byatari byagenze gute? Muri anniversaire yanjye mwana. Byagenze gute se ubundi kutananumye ahubwo se? Wananze no kuntumira none ndaje usanga uri kurira bimeze bite? Byabica gukorana byarangiye bitwike. Cyane. Byashatse kutwica bikikiza igisasu. Na uncle wawe yapfuye ma? Ese ubundi ibyo bija murabizi? Na Viemani njye narimari twari duhari byakiza igisasu bigitereka ngo turi. Ese ko nabonaga abana bari abajama bamwiciye. Abajama mwanya. Ntabwo mbazi neza ariko mfite amafoto muri phone ya papa. Ufite amafoto yawe? Mana bizi ko ngenda inshuti yawe. Kuva na kera. Ahubwo uramfasha iki? Nagufasha nakwima. Urumva mana?
ahubwo nyereka amafoto yabo dutangiye tubahige hakiri kare. ariko uguze ikintu bapfuye Veya batumye kwiba amafaranga barangije baraza bamaze kuyiba baduturikirizaho igisasu kuri anniversaire kisi bahita bayijyana. Bajyanye amafaranga. Mani nyereka amafoto yabo turebe. Abangaba aba babiri sinzi neza nimba hari abandi bakorana icyo nzi nuko ari abo ngabo. Ntabwo batunanira mani gusa mwiriwe nyereka mubwire iyo mbunda ufite ntabwo ari igikinisho mani. Nasigana igani yangu hasi hejuru urumva iyo ufite igikoresho ugomba gukora akazi. Iyi mbunda ntabwo ari iy'umurimbo. iyo mbunda bansigiye bivuze ko bashaka bahorera ubwo nanjye ngomba kuyikoresha bahorera. Ujya kuba umugabo dukinire ku rugamba mani. amafaranga turishyuwe tukarya neza zizanisha ko ruguru umusaza murana ko beyonse faranga turishyuwe bose no muzigo man amafaranga shana busa yose mwakwihera zidani wera umusaza wangu kare akazi twagakoze neza ko bari abagista iyo dutinzamo uzikura tipe bari twivugane wan twabikoze ikinyamwuga iyo dutindaho gakeya cyane kabisa wana uriya musaza namubonye nawe n'umugambanyi iyo dutinda kubimukorera nawe yari kubidukorera uriya yari umugambanyi cyane mubi we na murumuna we batipe n'abagome wana kari agahungu ke buriya niko kabi none se niko kabi zidani ngiye kumubwira buriya muri iriya anniversaire ntabwo twari buhafi hariya n'ubundi kari agatego kiriya cyo kunywa cyabo nayo nagishizeho amakenga ntabwo twari buhafi ari muri tanje kabisa kandi wowe ko aya mafaranga ubundi twibye amarwa se ugiye gusinzira utayanyweho oya ntabwo ngiye gusinzira ahubwo aya mafaranga twibye n'amafaranga dufite se ubatwemerera gusinzira ahubwo ndimo ndatekereza icyo gukora wana kugira ntabwo nzongera kwiba ngiye kwiba buriya bivamo risike nyinshi sinkubeshye si ibicwa byose mwabikuye kweli ko ndi no muzigo ati wowe shaka cyafite amatama y'iwanyu ntabwo uzahana ifaranga ubaye amafaranga uzayakoresha iki wowe mwana njyemba mbona ikintu ngiye gukoresha n'amafaranga n'ubundi kujyana ngukire cyane nuko nakicururiza ibiyobyabwenge ubwo urabona ari byo byiza mwana
nabonye ari byo birimo inyungu nabonye ari bwo amafaranga yanjye azarushaho kwiyunguraho kurusha ko najya kuyasindira tu zidangiye kumbwira banguruva kwiba no gucuruza urumogi byose nk'ari business zose zibamo risk wabona niba ukigishaka risk komerezaho tujye nta kintu nakubwira nta risk wana buri muntu agira guhitamo cyangwa hano nyine wowe niba ubona ari neza uzakomeze job nubona agafashwe nduzangire na job nare wallahi ahubwo ushatse waza tukanatangirana so umuntu ndamagaye wana ndugu yangu bimeze bite kweli wabisoje se reka nze tubonane narebe bityo se kandi usanga hari umupira nyine narahaye akazi kuko nkora passport y'impimbano kamugero sawa turi kumwe nyine ubwo turasigara dupanga izacu sigara dukina nyine wari muri ese Jinga abantu hari amafaranga koko acyariko igikapu cy'amafaranga miliyoni 50 cha nuba ngo ibihumbi 50 by'idolari byose ayaya so petit frère wari he ngo ndeko kandi ikintu yarafasha koko amafaranga yanjye biriya bisambo byo kuntega bikandasira amabodyguard bikanyambura amafaranga ibihumbi 50 by'idolari bikaba bigendeye agatsi ntacyo ariko amamagara ubundi bo cyereka niba ari petit frère umamagaye allo yego sha petit frère shandeka shana raimoye n'ibisambo biranyambura ubu nta kuntu magaze amabodyguard bayishe ubu ngubu nta kuntu meze kabisa kereka ungezeho nkagutekereza ukuntu byangendekeye wena ngareba ko hari n'ikintu wamfasha ndi hano muri ka kabare kari hano hepfo munsi y'umuhanda urebye hepfo y'itaje tu yego sha grand frère asikomba uri kuyahoze cyabyihorerezanze no kumfata sha ibyo ndimo mubwira baraye banyambuye mbwira kuntu ngo bakwibye banyambuye ba bodyguard banjye niba aribo babigize mu ruhare simbizi bakwibye angahe se twahuye n'amabandi aradukubita araturasa ibihumbi 50 by'idolari byose yebabwe ayo mafaranga angana gute yose bayajyanye ubuse bodyguard zose zapfuye ngo barashe nagiye kubona mbona bose n'imirambo ibintu bikagera aho ngaho bakakura amafaranga angana gutyo hafi banki yose naje hano niyahuje amayoga dore ni ya karindwi ariko nta kintu biri kumara nataye umutwe nasaze n'umugore twaserereye ngo amafaranga nayashyize henga ibiki n'ibiki namubwiye ko nayambuwe n'amabanda ko ntari kubasha kubyumva bodyguard se ziracyahari cyane ndabubwira bati ni imirambo babarashe oya ariko n'ubundi aho kugira ngo babiba amafaranga nizo
ukegera ngo ni bodyguard uzigarura nanjye cyari gutuma Imana yakinze akaboko nanjye nari magendeye gusizo ni bodyguard shandeka amafaranga angana ryo 50 by'idolari sha njyewe reka nkwereke nyuma y'iminsi 3 gusa barabashenze tugomba kuba turabakora heze cyara n'amabandi ibi ngibi dukabya ngo dufite nk'amapistori abahungu baraje bararasa umudugudu urahungabana urabafata se urabakura ibi ngibi ngiye kumbwira ngo pistori ibihumbi 50 by'idolari murabyumva urimo urayumva wowe nawe ngo niyahuze ngo ibiki n'ibiki kanarekera kunywa inzoga byabyihore ubu si yo nyanywera byonyine cyangwa nayasengera inshuti nabo vangiye bro mvangiye nkwereke ngaho mbwira uhaye iminsi gusa 3 byonyine ibyo rero ntabwo byashoboka kere kugi ubu se wakora iki bafite amabunda araturika mwe murambwira ngo bodyguard ngo zakoresha amapistori zindinde jewe manzi ngomba kukwereka ko jewe ibyimbunda nta muntu bindusha icyo cyizere so imbunda ntunzura yize imbunda se iyo ngiyo barayirenze bafite imbunda irenze jewe ndaza kukwereka ko nta muntu wandusha kuri sina wenda nta namakuru wafata y'abantu wenda bashobora kuba bagira n'umwe n'abariya wenda turebe ukuntu wenda bazakurikiranwa bagafatwa reka nkwereke grand frère hari icyana nzi gifite papa wacu w'ibana wabukorana nabo tukakibaza wabukorana nabo birashoboka no wanze bimbwira maze mugure n'akantu niba ufite icyizere urongeye nyuma y'iminsi 3 uraba twawufata niba ufite icyizere cy'uko abantu bashobora kuba bafata sinje nkakunywera akantu nkakwereka icara banze usoma ako kantu ubundi ibindi byose turaza kubivuga niba mva hari icyizere cy'uko bari abantu bafatwa n'iriya Range Rover ndemeranye igurisha akayuma abantu afatwa kuko n'ubundi ibyo banwaye birarenze reba inzoga zose wiyahuje kubera bagiye cyabyihorera nahereye nimugoroba ncwana n'umugore nserera nawe ngo 50 ngo nabe bikuje ngo mbijyanye he kubera ko yahise abona ubutumwa muri telefone abona ko konti yanjye ivuye ayo mafaranga aho ngereye mu rugo mbaza amafaranga aho ari ndayabura ari amafaranga tugomba kuyagaruza ndazinywa se ahubwo ndazinywa naryari shandeka tugende haba we kana nagatware sindira ku kamaro nta kibazo sha tugere tureko twabafata isaha zigeze atarangira ase ko mbona waheze diro nzireke nzivemo bimeze bite sawa tebu
ntabwo natinze mwana aho bwarara ababiri bafite ibiceri bya danje natinze ndi kwinyweramo akantu tu noneho wowe fata umuzigo wa dore mwana nizere ko rwose ari neza kabane muzima kandi uyu muzigo mwana utabona n'ubu leta urabisi ndabazi urebe ni muzima kandi rero cyane ko ukabisa noneho wowe reka mbe nkucitse harara abajama bafite ibiceri bya danje ngiye kuba ninywera akantu ubwo tuzahuza ibyo abajama bafite ibiceri harara ibiceri bya danje ngo mwana ndimo ndagotwa reka ngiye ngereye ibyo reka tuzahuze ntuzakina n'ikofi yawe oya ntabwo nabikora mwana wenda gutumira humura tuzagire bose bakaje tukakubaza ntabwo nta kibazo biremeza Matonto bakaje tukakubaza biriya bituma bimbaza iki mwana siko byabayira mu mazi nawe ugira maneno yanacheza. Amurezi ibyo migeri witereshwa nongeye ongete. Hasi vuba kigoni. Hasi. Yavu, wamurezi jahazi. Mani samwe waje. Wino cha kigoni nagifashe man. Jahazi wa kigoni. Man, uyu murezi azabara abajama mana hanu bavuye. Jahazi wa murezi. Tumuja. Haguruka sha. Natwereka hanu bari abajama bari vuba vuba. Bro, dore cyana cyadani. Bagararaho muri sha. Ngo ni wandi ufite se ukora n'amabandi. Abarezi mwe mushimi twanyu hasisha batabarasa. Muri biriya ni cyane.
ikibazo amasasu aratwishe. Mana amasasu arashize wakintu. Bro, amasasu y'abashiranye taka. Ngiye kukurindira urugendo bafata. Niba amasasu y'abashiranye reka mbege. Mwahoze mudukanga none amasasu y'abashiranye shaka. Iso hitwa nde boss. ahubwo se wori Oya murambwira ha amafaranga yanjye. Boss tubabarire. Niba mubyemera mu bimwe. Boss tubabarira. Muremera ko hambwira ariko. Boss tubabarire. Boss tubabarire ubundi wori Oya muremera kumbwira ha amafaranga yanjye yagiye. Mwama abandi mwe. Murabyemera? inde se Mwebwe murabyemera? Amafaranga yanjye mwanyambuye sha. Mwantegeye mu nzira mvuye kuri banki. Murayama. Muraje murambwira ha amafaranga yanjye yagiye.